Turabasuhuje inshuti bakunzi ba YouTube channel Shimo Info. Twishimiye kuba mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye tubategurira. Mu kiganiro gishize, ikiganiro cya gatatu, twabaganiriye ku bijyanye no gukuba, dushingiye cyane kuri mara ya kabiri kugeza kuri mara ya 10. Twabonyemo ingero zitandukanye, ko turamutse dufashe 9 dukubye 9 bingana na 81. Turamutse tuvuze yuko umubare umwe muri iyi uhinduka variable, twakwandika 9x bingana na 81. Tubona yuko x ingana na 81 tugabanyije 9, x aribwo ingana n'9. Tugendeye kuri uru rugero nanone turabona yuko iriya mibare yombi isa, 9 dukubye 9. Iriya mibare yombi turamutse tuyihinduye variable twabyandika dute? Ni ukuvuga ngo 9 hambere tukandika x, tukavuga gukuba x nanone aribyo bingana na 81. Nuko twabyandika iriya mibare yombi iramutse ihindutse variables. Ubundi buryo bwa kabiri bwo kwandika uyu mubare ni uko twakwandika x squared cyangwa se x power 2 bingana na 81. Iyo uri gukubanya ibintu bibiri bingana uvuga yuko kimwe kiri squared, mu gifaransa bavuga au carré. Urugero, tumaze kubona yuko 9 dukubye 9 bingana na 81. Ibi bihwanye no kuvuga 9 squared bingana na 81. Ubwo ni ukuvuga ko x dukubye x bingana na x au carré. Nanone bikaba bishatse kutubwira yuko 8 dukubye 8 bingana n'8 squared. 7 dukubye 7 bikangana 7 squared. Niba 2 squared bingana na 4, akaba ari cyo kimwe no kwandika 2 dukubye 2 kuko nabyo bingana na 4. Ibi kandi nicyo kimwe no kwandika 2 duteranyijeho 2 kuko nabyo bingana na 4. Niba 3 au carré bingana n'9, kandi akaba ari cyo kimwe no kuvuga ngo 3 dukubye 3 kuko nabyo bingana n'9. Ibi kandi nicyo kimwe no guteranya 3 inshuro 3. 3 duteranyijeho 3 duteranyijeho 3 nabyo bingana n'9. Niba nanone 4 au carré bingana na 16, ibi bihwanye no kuvuga ngo 4 dukubye 4 kuko nabyo bingana na 16. Ibi kandi bikaba bitubwira yuko bihwanye no kuvuga ngo ni 4 duteranyijeho 4 duteranyijeho 4 duteranyijeho 4 kuko bingana na 16. None niba 5 au carré bingana na 25, ibi bihwanye no kuvuga ngo ni 5 dukubye 5 kuko nabyo bingana na 25. Ibi kandi bikaba bihwanye no gufata 5 tugateranyaho 5 tugateranyaho 5 tugateranyaho 5 tugateranyaho 5 aribyo bihwanye na 25. 6 au carré bihwanye na 36. Ibi nicyo kimwe nuko twakwandika 6 dukubye 6 kuko bingana na 36. Ibi nanone nkuko twabibonye hejuru bihwanye no kuvuga guteranya 6 inshuro 6. Nanone 7 au carré bingana na 49. Ibi nanone byo kimwe nuko twakwandika 7 dukubye 7 kuko bingana na 49. Umunani squared ungana na 64. Ibi nanone nicyo kimwe no kuvuga 8 dukubye 8 kuko nabyo bingana na 64. Ibi nanone bikaba bihwanye n'uko twafata 8 tukawuteranya inshuro 8. Igisubizo twabona ni 64. Urundi rugero, 9 squared bingana na 81. Nanone ibi bihwanye n'uko twavuga ni 9 dukubye 9 kuko igisubizo nanone cyangana na 81. Ibi nanone bikaba bingana no gufata 9 tukabiteranya inshuro 9. Igisubizo twabona ni 81. Niba nanone 10 okare bingana n'100, ibi bishatse kuvuga yuko bingana n'10 dukubye 10 kuko igisubizo ni 100. Ibi nanone bikaba bihwanye no gufata umubare 10 ukawuteranya inshuro 10. Nanone igisubizo tuzabona ni 100. Twamaze kubona yuko 2 squared ingana na 2 times 2 kuko igisubizo ni 4. Aha nanone ushobora kwibaza uti none se iyi 2 iba iri muri negative byagenda bite? Urugero neg 2 biri squared. Igisubizo ni uko ibi bingana no kuvuga ngo ni neg 2 2 dukubye neg 2. Hano naho igisubizo kiraza kuba 4. Dushobora kwibaza impamvu hano kuri neg 2 igisubizo kibaye 4 na hano kuri 2 igisubizo cyari 4, kandi hariya ku rugero rwa mbere 2 iri positive naho hano hepfo 2 iri negative. Ihame riri aha ni uko iyo iri exposa cyangwa power cyangwa exponent ari umubare utari igiharwe wo mu Gifaransa bita nombre pair, naho mu Cyongereza bakawita even number, buri gihe igisubizo kiba kiri positive. Naho iyo uriya mubare uri hejuru ariwo bita power cyangwa se exponent cyangwa exposa ari odd number cyangwa se umubare w'igiharwe, igisubizo kiza kiri negative. Niyo mpamvu hano kuvuga ngo neg 2 power 3 bingana no kuvuga neg 2 dukubye neg 2 dukubye neg 2, igisubizo kizaba neg 8. Ibi bikaba bitandukanye n'uko twari kuvuga 2 gusa 2 iri positive power 3, kuko ibi bihwanye na 2 power 2 power 2, igisubizo kiri 8 iri positive, mu gihe aho hejuru ho 8 yari iri muri negative. Impamvu iri muri negative ni uko iriya kabiri iri muri negative kandi power yayo ikaba ari odd number, nombre impair. Niyo mpamvu igisubizo cyaje kiri muri negative. Hano hejuru iyi kabiri tubona hano ni umubare utari igiharwe, ari nayo dufite hano hepfo kuri kabiri kari negative, nanone ntabwo ari igiharwe. Niyo mpamvu hose ibisubizo bingana na 4. 4 kari positive kubera yuko iriya power ari even number, nombre pair. Ariko hano hepfo urwo nanone iriya neg 2 iri power 3 kandi 3 ni odd number. Iriya gatatu ni nombre impair, niyo mpamvu igisubizo kiri negative. Hepfo nanone iriya gatatu ni nombre impair, ariko igisubizo kiri positive. Mwakoze kubana natwe.